ngo niba turi mwisi uyu munsi bigaragara ko amahoro yahungabanye bigaragara ko amahoro akenewe twebwe nk'amashuri yitorero dukora iki kugira ngo aba bantu turera bazazamuke bubaka amahoro bazazamuke bafite igihugu baba mu bihugu binyuranye n'ibyo twabayemo abatureze mu myaka yatambutse myinshi batwinjije mu bintu by'amoko abantu bayinjiramo ababyeyi bacu basogokuru basogokuruza ariko umusaruro wavuyemo muri 94 dusaruramo genocide si ikintu cyabaye uwo mwanya si ikintu bigishije uwo mwanya ahubwo ni ibintu abana bigishijwe bakiri batoya bakurana nabyo kurinda ubwo umusaruro ubonetse none twebwe dukora iki birakwiriye ko hamwe no gusenga Imana no kwegera abana bacu twigisha aba bana bakazamuka ari generation koko izubaka amahoro ijambo ry'Imana ratubwira ngo nimurakara ngo izuba nirikagire gute nirikarenge mu kirakaje ukagira uwo muhati wo kwiyubakamo ibyo byose izo ndangagaciro zigufasha kuba umunyamahoro ku giti cyawe nk'umuntu ukaba umwubatsi w'amahoro none iyo urangije Imana iguha izo nshingano zo kumenyereza no gutoza abandi bubatsi b'amahoro amahugurwa icyo giye kumfasha ku kigo nigaho twari dusanganywe karambu iharanira amahoro mu kigo kwa twageze rero amahugurwa hari ibyo turongera muri karambu mu banyamuryango akamenya ni gute twakemura amakimbirane hagati yacu mu banyeshuri twiga tuba mu kigo kuko akenshi ubusanga abantu babana batabura uburyo bahura n'ubu hari igihe baba bakimbiranye ubwabo ariko nka karabu iharanira amahoro tukabahuza tukabaganiriza tukaba ati amahoro niyo ya mbere nimba hari ikintu bajya bavuga ngo intambara ishobora gukemura amahoro yagikemura neza kurushaho ikintu rero agiye kudufasha turagenda nk'uko twese tutaziye rimwe dufashe abandi banyamuryango bacu muri karabu tubasobanurire ibyiza by'amahoro ibintu byinshi nyine twigiyemo hano tubibasangiza aya mahugurwa ikintu cya mbere amfashije nari nsanzwe mba muri club ya PC building aho nigaga ikintu aya mahugurwa amfashije ni ukubasha gusobanukirwa amahoro ni iki twayimakaza gute aho turi hose wasanga nyine ku ishuri bitewe n'uko nta bumenyi buhagije twari tubifiteho rimwe na rimwe hari ibyo twakemuraga bikatunanira bitewe n'ubushobozi buke ugasanga bigeze muri discipline kandi peace building duhari while now ubu ngubu twaba dufite ubushobozi n'ubumenyi buhagije ku mahoro kubyo tumaze kwiga none ubu ushyira ibyo tuziga mu minsi iri imbere isigaye imbere urumva tuzagenda dukuze mu mutwe dufite ubushobozi buhagije ku kubasha gukemura amakimbirane kwimakaza amahoro yaba ku ishuri mu rugo n'ahandi hose tunyura bizadufasha kwimakaza umuco w'amahoro ndetse no kuyasakaza atari yagera ndende ikintu amahugurwa nyunguyeho numva ngiye gukoresha ngiye kuhapurika ngashyira mu bikorwa ni uguhugura bagenzi banjye ndetse ku ishuri bamwe banyine ubona basa nkaho disipurine yabo nyine isa nkaho idashyitse nkabahugura ku buryo nabo bagera ku ivi ishimishije aya mahugurwa ndende nyunguye byinshi cyane ku byo nari nzi agiye nyine nshyize ku yindi revu kuko ngo azamfasha guhugura nabo mu miryango y'iwacu nagiye mbona mu miryango y'iwacu nyine hamwe za conflict zimwe na zimwe deni bizamfasha cyangwa se binshoboze kubahugura babone ko nabyo barimo nyine bigiye atari byo ikintu mbona byafasha abana icya mbere ni ukubana mu mahoro hagati yabo ubwabo burya abantu iyo bari kumwe baturutse ahantu hatandukanye mu mico itandukanye ndetse no mu myizerere itandukanye bishobora gutuma haba hari ibyo batumvikana batahuza ariko hamwe no kubaka umuco w'amahoro ibyo byose byatuma babasha kugirana ubumwe bakabana mu mahoro kubera izi mpuguro turi buhabwe turi bukura aha ngaha kandi bivuye no mu bana gusa noneho no mu barezi nabo
nubwo ari abantu bakuru ariko burya ntibijya nk'uko baca umugani mu Kinyarwanda ngo ntazibana zidakumanya amahembe nabyo hari igihe bashobora kugira icyo batumvikanaho bikaba byabateza amakimbirane ariko hamwe na uti turi bukura aha ngaha byazadufasha gutuma abarezi abayobozi babasha kubaka no kubana mu mahoro nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira ngo tubane n'abantu bose amahoro ku rwacu rwanda niba bishoboka mu bana nk'uko abitekereje mu barimu bakabigisha buryo ki bagomba gufasha abana abana bakaba umusemburo kujana amahoro aho batuye no mu bandi bana baba batiga cyangwa bo baturanye nanone birasabwa ku matorero yose ayo abagira uwo muco wo gukurikirana ibigo bayoboye nabo hakaba harimo abantu bafite uwo muco kubaka amahoro bawiyumvamo bawuviva kugira ngo bashobore kuwutoza abandi kuko mu matoro ntabwo ari byiza ko bigisha ijambo ry'Imana gusa hatari miyo gahunda yo kubaka amahoro ni ntekeza ko iyo mpamvu nabo babinyujije mu matorero mu ntego nkuru za CPR cyane cyane mu burezi harimo gutegura generation z'ejo hazaza muri iyi minsi rero dufite igikorwa kijyana no kubaka amahoro binyuze mu burezi aho duhuza abanyeshuri baturuka ku bigo twatoranyije birumvikana ntago twahamagara abanyeshuri bose ariko tuzana abahagarariye abandi mu mashuri abanza no mu mashuri yisumbuye bakazana n'abarimu twita bankadireri babo bazabafasha mu gushinga za club zo kubaka amahoro amatsinda y'abubatsi b'amahoro bakazajya banabakurikirana mu bikorwa bazagenda bateganya gukora ndetse byaba na ngombwa bagahabwa n'andi mahugurwa yisumbuyeho haza kandi n'abahagarariye ababyeyi kuko ayo matsinda yo kubaka amahoro ku kigo ku bigo by'amashuri biba byiza n'ababyeyi bo babimenye ndetse bagenera n'ubufasha bagize komite z'ababyeyi bakaba babunganira hanyuma birumvikana nta gikorerwa mu ishuri abayobozi b'ibigo by'amashuri batabizi ubwo nabo hari abayobozi batumiwe kugira ngo basobanurirwe iby'iyi gahunda uko bikora inyigisho zigomba gutangwa n'inshingano ayo matsinda y'ububatsi b'amahoro baba bafite ngayo matsinda rero twateganije turi kumwe nabo ni abantu bagera ku ijana urumva ni umusanzu ukomeye ariko icyo tuba twifuza ni uko bagera ku mashuri yabo bagashyiraho ayo matsinda hanyuma bakayakurikirana ku buryo azabyara umusaruro iki ni icyiciro cya gatatu dukoranye nacyo kuko twabitangiye muri 2015 icya mbere ni uko ayo matsinda y'amahoro ashyirwaho ku mashuri agira uruhare mu gufasha ishuri gukemura ibibazo by'amakimbirane bya discipline biba biri mu kigo burya tujye twibeshya abantu bakumva ko abarezi aribo bafite inshingano n'ubuyobozi bw'ishuri bwo gukemura amakimbirane no kurangiza ibibazo byose bifitanye isano na discipline y'abanyeshuri ariko burya abana nabo abanyeshuri ubwabo mu bigero byabo binyuranye iyo babigizemo uruhare birushaho gutanga n'umusaruro bagakurikirana bagenzi babo abafite ibibazo bakabagira inama z'uburyo byakemuka hanyuma kesi zinaniranye cyangwa se ziremereye akaba arizo zishyikirizwa abayobozi b'ishuri ibyo rero twagiye tubona bitanga umusaruro muri discipline y'abana bituma abana hagati yabo bubahana bagakora birinda icyabangamira bagenzi babo ndetse bakarushaho no kubaha n'abarezi ndetse n'ababyeyi babo mu ngo ikindi twagiye tubona mu buhamya bagiye baduha nuko abinjiye muri iyi gahunda usanga iyo babifashe neza byabagiyemo biyemeje kuba bubatsi b'amahoro birenga n'imbibi z'ishuri bikajya mu miryango ahari abagabo n'abagore bahora mu makimbirane mu miryango aho abana bashwana n'ababyeyi ugasanga bagenzi babo barabigiramo uruhare bakigisha ababyeyi atariko mwakwicaye mukavugana ikibazo kiri hagati yanyu kikabonerwa umuti umwana agatanga nk'inama nk'iyo ndetse mwaretse tugashaka umuntu w'umuhuza waza kudufasha ko babitwigishije tukareba ibibazo byacu biri hano mu muryango niba byakemuka ugasanga rero ni ibintu bitanga umusaruro mwiza twese twishimira ikindi rero buriya hari umusaruro w'igihe kirekire tuba dutegereje nk'uko mwabyumvise mu ijambo ry'Imana ni inshingano z'itorero ni inshingano z'amashuri ni inshingano z'ababyeyi n'abarezi kumenyereza abana inzira nziza ubwo rero abana iyo bakuze bakurira muri uyu muco wo kubaha amahoro wo gukemura amakimbirane umuco wo kumvikana rwose
bazarinda bakura bakibigenderamo bubaka imiryango myiza noneho n'igihugu muri rusange na community na society usange zibayeho neza. Presidente Presse butere maze gufungura amahugurwa y'abana bari kuganira ku mahoro ari kubave mu bigo by'amashuri bitandukanye mu izina rya CPR. Aba bana muri kubabwira iki? Murakoze cyane, nibyo koko tumaze gufungura amahugurwa. Aba bana icyo turimo kubabwira ni ukubaka amahoro. No kuba abana bakura bubaka umuco w'amahoro baharanira amahoro bakunda amahoro nk'uko ijambo ry'Imana rivuga. Turashaka ko bazaba mu banyamahirwe uko ijambo ry'Imana riravuga ngo hahirwe umuntu wubaka amahoro niwe zitwa umwana w'Imana. Turi mwisi ibuza amahoro kubera intambara, kubera imivurungano, yewe no mu miryango yacu amahoro arabuze, amakimbirana arahari, mu baturanye, abashakanye, abana n'ababyeyi birahari. Ibyo byose rero ni ibyo abantu bigishijwe bakiri bato babikuriramo. Niyo mpamvu twagendeye ku ijambo rivuga ngo menyereza umwana inzira akwiriye kunyuramo azarinda asaza atarayivamo. Aba bamenyereje inzira mbi uyu munsi nibo barimo kudushyira muri ibi bibazo. Ariko ni dutangira abana bacu tubamenyereza inzira nziza, imibanire myiza n'abandi, imibanire myiza hagati yabo, kubaha ababyeyi, kubaha ababayobora, ndetse no kugira ngo bagire iyo nyota yo kubaka amahoro. Nibakura batyo nta gushidikanya generasiyo izaza izaba ifite amahoro. Mu bigo by'amashuri buriya umurezi cyangwa se umuyobozi n'abantu abana bubaha kandi bumvira. Dushobora gufata abana tukabigisha, tukabanza tubakuramo abana bigisha abandi, tukabahugura. Kuko buriya hari inyigisho kera twigeze kugira ivuga ngo umwana yigisha undi. Iyo umwana yigisha undi arabyumva kuruta uko ari njye umubwira. Noneho tugakuramo abo dushobora kwigaba kwita abaperes educateurs tukabahugura bakabanza bakabyumva rwose. No bamara kubyumva kabari bo bafatanya n'abarezi kugira ngo bayobora ayo makarabu, kugira ngo bayobora ayo mahuriro, kugira ngo banakomeze no kugenda bigisha abandi. Abarezi nibyo bakabigisha bakabakurikirana, ariko hakaba hari n'abana bigisha abandi. Ibyo rero birafasha, kandi uyu mwana muhaye inshingano akiri mutoya akora uko ashoboye kose kugira ngo azazigereho neza. Dusoza ku giti cyawe, ubona ejo heza wena mukubaka amahoro urabona hari cyangwa? Murakoze cyane. Twebwe nk'abakristo turizera kandi twizera ko Imana yacu ishobora byose. Ejo heza nge ndabona hahari, ariko bizaturuka he? Mu mbaraga dushyizemo. Bizaturuka mu mbaraga dushyizemo, umuhate dushyizemo, gusenga no kugendana n'aba bana uru rugendo rwo kubamenyereza inzira nziza bakwiriye kunyuramo.